Nonge kubai kaza kuri Ego TV show mu kiganiro Hot Sport show aho tujye kubana namwe nanone muri isi ya sport tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye bikomeje kuvugwa hani wacu mu Rwanda ndetse ni mahanga aho rero uyu munsi tukuzaniye amakuru menshi cyane by'umwihariko aho dufite ingingo nyamukuru zigera kuri eshatu zose tugiye kuba twaganiraho namwe Transfer zo zikomeje kuvuza ubuhuha ariko mbere yuko transfer tuzigeramo ku ngingo ya mbere tugufitiye byinshi cyane bitandukanye biri kuvugwa ku muzamu w'ikipe ya AS Muhanga uyu muzamu rero akaba yamaze gushyigirizwa amaboko y'ubutabera aho rero akurikiranyweho ibibazo cyangwa se ibyaha bikurikira birimo kuba rero yarariye ruswa ku mikino iyi kipe yakinnye ya shampiyona y'icyiciro cya mbere n'iwacu mu Rwanda uyu musore rero Mbarushimana Emile akaba rero yamaze gutabwa muri yombi n'ubugenzacyaha RIB aho rero akurikiranyweho kuba yarariye ruswa mu mikino ya shampiyona y'icyiciro cya mbere n'iwacu mu Rwanda ese ibi ngibi birasobanuye cyangwa birasemera abande by'umwihariko turaje tukuramburira amakuru yacu ugende wumve namwe mu makipe ashinjwa ko yaba yaramuhaye iyi ruswa abona bo rero mu minsi iri imbere cyangwa se mu gihe kitarambiranye bakaza gutabwa muri yombi kugira ngo bafatikanye icyaha bakurikiranyweho cyo kuba baratanze ruswa ndetse n'uwo yakiriye nkwibutsa ko rero iki cyaha yaba uwayitanze ndetse n'uwo yakiriye byose bahanwa kimwe ntabwo ari byo gusara ku nyungu ya kabiri turakubukira mu ikipe ya Gasogi United iyi ikipe amaze kumvikana na Niyonzima Aruna uyu nguyu akaba ari umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi yarasanzwe akina muri shampiyona yo muri Tanzania ubu rero akaba agiye kugaruka mu ikipe ya Gasogi United agiye kuyisinyira imyaka igera muri itatu yose kugira ngo rero abe yakorerayo imirimo itandukanye harimo gukinira ikipe ya Gasogi United ndetse no gukomeza kwimenyereza ubutoza Kongingo ya gatatu turakubikira mu ikipe ya Rayon Sport nyuma yuko itakaje umukinnyi wayo Muhagire Hakizimana kuko bari bamaze kumvikana ibintu bisa naho byageze ku musozo noneho ubuyobozi bwa Rayon Sport bwafashe icyemezo cyo gushakisha izindi ntwaro ziremereye zishobora kuza zikaziba icyuho cy'uyu mukinnyi Muhagire Hakizimana ntabwo ari byo byonyine kuko dufite byinshi bitandukanye mu ikipe y'igihugu Amavubi abasore bakomeje imyitozo ndetse n'imyiteguro karabutaka bitegura imikino bagiye gusakiramo igihugu ya CAF ya CECAF Kagame Cup aho rero abasore bari munsi y'imyaka 23 ibintu bikomeje kugenda bibabana uburyo yari kuri stade Amahoro aho rero bakora imyitozo itandukanye yaba mu gitondo ndetse na nimugoroba sibyo gusa rero mu ikipe ya PFC ubwo rero nayo ifite imikino itoroshye izasohokeramo igihugu ubu ngubu ubuyobozi bw'ikipe bwaba buri gutekereza kuba bwahamagara abakinnyi bayo mu cyumweru gitaha kugira ngo rero baze batangire kuzamura urwego rwabo ndetse bakomeze gukorana imyitozo babashe kumenyerana ubwo rero ikipe izasohokera igihugu mu mikino ya CAF Champions League ubundi izagende yiteguye neza cyangwa se ihagaze bwuma reka rero by'umwihariko nongere mbaye ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye aho rero tugiye guhera ku ruhande rwa ekipe ya AS Muhanga nyuma yuko rero ikipe ya AS Muhanga ititwaye neza ndetse igatsindwa imikino myinshi cyane itandukanye aho rero yarangije shampiyona y'icyiciro cya mbere n'iwacu mu Rwanda ifite amanota zero yose ikaba yari ihagaze ku mwanya wa nyuma bamwe mu bayobozi bakomeje kuvuga ko ikipe akarere kayitereranye ndetse nta n'abandi bafatanyabikorwa igira uretse imodoka za Virunga yamamariza z'umuherwe Olivier wagiraga byinshi bitandukanye ahereza ekipe ariko rero biza kurangira ikipe nanone amikoro akomeje kwibana makeya bashinja ubuyobozi rero bw'akarere ko batajya bayitaho ndetse nta n'ikintu bayifasha kugira ngo ibe yabasha kugira byinshi ikora cyangwa se babasha kwitwara neza muri shampiyona y'icyiciro cya mbere n'iwacu mu Rwanda umwaka ushize ariko rero biza kurangira iyi kipe irangije irushanwa ryose ifite amanota zero ndetse ihagaze no ku mwanya wa nyuma ikaba rero yari yaramaze gukatisha itike yo kujya mu cyiciro cya kabiri imbere cyane dore ko yayikatishije akimura imikino igera muri itatu yose kugira ngo shampiyona ibe yabasha kurangira
nyuma rero yuko hagiye havugwamo ibintu bijyanye na ruswa ku mukino wari buhuza ikipe ya AS Muhanga na Gasogi United, aho rero uyu muzamu Mbarushimana Emile yifuzaga miliyoni ebyiri zose z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo aze kwihera kado cyangwa se impano y'ibitego ikipe ya Gasogi United. Byaje kurangira rero nkuko byavugwaga cyangwa se byakomeje gucicikana mu itangazamakuru byanze bikunze ariko bigeze, dore ko rero ikipe ya Gasogi United yaje kunyagira ikipe ya Mbarushimana Emile wari uri mu izamu ibitego byinshi. Iyo kipe rikaba yaratsinzwe nta gitego na kimwe yinjije mu izamu rya Gasogi United, kandi rikaba yaratsinzwe wenda kubera ko irushwa cyane, ari naho bahereye bakuraho intandaro yo kuba uyu munyezamu yaba yaramize akantu cyangwa se yarahawe akantu bakagira ikintu bamufumbatisha mbere yuko uyu mukino utangira. Dore ko rero n'ubuyobozi bwa Ferwafa bwari bumaze gutanga icyizere ndetse no guhamuriza amakipe ari muri regression zone cyangwa se irrigation zone yenda kuba yamanuka, aho baramaze kubabwira ko byanze bikunze nta kipe igomba kuzamanuka mu cyiciro cya kabiri. Gusa yari amakuru mbarirano kuko nta mpapuro zanditse ndetse zabihamyaga ku buryo umuyobozi wa ekipe yajya arakizera ngo nzagwa mu cyiciro cya mbere, dore ko banatangaga impamvu z'uko batazamanuka ari ukubera COVID-19. Bakirengagiza ko rero nubwo COVID-19 yabayeho ariko igikombe cyabonye nyiracyo cyangwa se igikombe cyo babashije kugitanga. Ibyo rero bikaba byarateje skandale hagati y'ubuyobozi bwa AS Muhanga ndetse n'andi makipe, aho rero bamwe bakomeza kuvuga ngo byanze bikunze niba hari ikipe yatwaye igikombe hagomba kubonekamo ebyiri zimanuka. No kuba byaje kugenda umwanzuro ntabwo wabaye confirmé, dore ko n'abanyamufatanyabikorwa bayo batigeze bawishimira na gato. Byaje kuba ngombwa rero ko iyi kipe ya AS Muhanga byanze bikunze igomba kuzamanuka mu cyiciro cya kabiri. Gusa rero ku ruhande rw'ikipe ya Gasogi United yashaka kuguma mu cyiciro cya mbere, yakomeje gukora cyane ndetse ikomeza kugerageza uburyo bwose yabona amanota ayifasha kuba yaguma hano iwacu mu cyiciro cya mbere. Biza kurangira itsinzi ikipe ya AS Muhanga, dore ko yari amaze no gufumbatisha nyezamu wayo cyangwa se umuzamu wayo akantu kugira ngo yaze kuba yabasha kwitsindisha cyangwa se aze kuba yatsindwa ibitego byinshi cyane kugira ngo Gasogi ibone uburyo ibakarifiye cyangwa se ibone uburyo ibasha kuguma mu cyiciro cya mbere, dore ko itsindwa uyu mukino yari kumanukana n'ikipe ya AS Muhanga zigerageza mu cyiciro cya kabiri. Nkibutsa ko n'ikipe ya AS Muhanga icyo gihe yari gifite amahirwe yo yatsinda umukino ndetse ikanasaka andi manota atandatu, ubundi ikaba yaguma mu cyiciro cya mbere, dore ko hari hakibura imikino igera muri itatu yose. Ubushinjacyaha rero RIB ikaba yamaze guta uyu muzamu Mbarushimana Emile muri yombi, aho rero akurikiranyweho ibyaha byo kuba yarahawe ruswa zitandukanye muri shampiyona ku mikino yose yagiye afatira ikipe ya AS Muhanga, ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze mu gihe dosiye yiwe iri bumare kunonosorwa iri buze kuba ishyikirizwa ubugenzacyaha, ubona agakomeza gukurikirana cyangwa se akaburana mu buryo bweruye aburana n'impapuro zimushinja. Aho rero byanze bikunze hari ahantu hafite surusi cyangwa se havuye amakuru yizewe ko uyu muzamu Mbarushimana Emile yaba yaragiye arya ruswa mu buryo bugiye butandukanye, by'umwihariko rero ko ni ikipe ya AS Muhanga n'ibintu bundi bidasanzwe bitajya binumvikana kumva ikipe yatangira amarushanwa ikarinda irangiza nta gitego yinjije mu izamu rya adversaire. Ni ibintu byakomeje kubera benshi urujijo ndetse bikanababera agaterera-nzamba, ariko byaje kurangira rero bigiye kumagaragaro, dore ko nawe ujye utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Ni ibintu bitigeze bibaho muri shampiyona y'igihugu cya Mirano wacu mu Rwanda, nubwo bakinnye imikino mike bagahita berekeza mu matsinda ndetse bakava mu matsinda berekeza mu makipe umunani ahatanira igikombe ndetse n'andi umunani ahatanira kumanuka, ari naho AS Muhanga yisanze. Biza kurangira rero ikipe ya AS Muhanga isa naho irangije nta kintu yakoze cyangwa se yari yaje mu irushanwa ryo kwitangira amanota gusa, kumbe urumva ko byari bifite inkomoko ndetse bifite naho bikomoka. Bikaba rero bikomeje kuvuga ko byanze bikunzani na benshi bakomeza gukurikiranwa mu badefanseri be ekipe ndetse na bamwe mu bagiye bahereza ikipe ruswa cyangwa se abakinnyi b'ikipe ruswa kugira ngo babe babashe kwitwara nabi, kugira ngo rero baze kumenya umubare nyirizina RIB iri bubashe kuza gukurikirana kuri ibi byaha bikomatanye ndetse bikomeye cyane. Uyu muzamu rero mu by'ukuri akaba yaratumye ikipe yiwe ya AS Muhanga ikomeza kugayika ndetse no gusuzugurika mu buryo bukabije, akaba ariyo mpamvu rero iperereza ritagomba kurangira ahangaha, agomba gukurikiranwa uwaba yaratanze iyi ruswa ndetse n'abandi mu bakinnyi baba barayihawe, kuko umuzamu nyine ntabwo ari we wari gutuma ikipe isuzuguririka ku kigero yasuzuguritseho. Ubone tukajya twamenya rero ukuri cyangwa se tukajya twamenya uko byifashe. Gusa ibyo byose RIB rero izabigeraho mu gihe uyu musore azaba yemeje cyangwa se azaba yemeje
yemereye ko ariwe warize yaruswa cyangwa se wakiriye aya mafaranga nacyo kizabafasha kugenda bamenya bagenzi be bafatikanyije cyangwa se bagiye bayasangira kugira ngo bamenye umubare nyirizina ugomba gukurikiranwa nkwibutsa ko rero uyu nguyu atari we muzamu wenyine ufunzwe hano iwacu mu Rwanda dore ko no kwizera Olivier aka Gishweka we nawe yari umunyezamu wa Rayon Sports yamaze rero gutabwa muri yombi akaba afunze mu byakurikiranwe ho kuba akoresha ibiyobyabwenge nubwo rero imbere y'urukiko ubwo aherukayo yahakaniye umushinjacyaha amubwira ko we ubwo aterwa imiti y'ibiyobyabwenge kugira ngo abashe kubivaho burundu kubera ko yigeze kubikoresha mu myaka yashize. Reka rero dukubitire mu ikipe ya Gasogi United. Aho ikipe ya Gasogi United ikomeje kuyubaka cyane ku rwego rwo hejuru dore ko rero umuyobozi wayo intumbero ndetse n'intego ye afite ari ugutwara igikombe cya shampiyona umwaka utaha aho rero ibintu bimeze neza cyane itangiye kugenda imanura mu bakinnyi bamwe ba star cyane bazwi hano iwacu mu Rwanda by'umwihariko Niyonzima Aruna aho rero uyu musore agiye kuza gukina ikipe ya Gasogi United ku myaka yiwe imaze kugera kuri 39 yose akaba agiye kuza gufasha ikipe ya Gasogi United kuba yazitwara neza cyangwa se yazikaho igikombe dore ko rero atari izo nshingano zonyine azaba afite dore ko azajya akina akanafatwa nk'umutoza wungirije ku ruhande rw'ikipe ya Gasogi United akaba agiye gusinya kontara y'imyaka 3 yose aho rero azaba atari wenyine azaba afatikanya n'umutoza mukuru kwimenyereza cyangwa se kwihugura mu by'ubutoza kugira ngo rero mu gihe ya myaka 3 izabirangiye azayiterekeza mu by'ubutoza no kuvuga ngo rero azaba ari umukinnyi ndetse anagerageza kwiga uburyo batoza kugira ngo agende bigira more life experience byumvikane ko rero muri kariyeri ye mu gihe azabarangije umupira w'amaguru ntabwo azajya muri business nk'uko abandi bakinnyi bigenewe bagaragariraho ahubwo we urumva ko azakomeza mu ishuri ry'ubutoza nkwibutsa ko uyu musore afite licence aho rero azakomeza kumetereza ndetse agenda niga andi mashuri ajya atandukanye ku kijyanye n'ubutoza kugira ngo azabe umutoza mwiza cyane cyangwa se azajya yigaragariza bagenzi be bakinanye ku ruhando mpuzamahanga nkwibutsa ko rero mu gihe uyu musore byazabimuhiriye ashobora kuzaba azatoza na bamwe mu bakinnyi bagiye bakinana dore ko rero harimo abana bato bagiye bahurira nko mu Mavubi harimo abangaba bafite na umurenga ndetse n'abandi ashobora kuba rero yazatoza mu gihe yazaba amaze kuba umutoza nyuma y'imyaka 3 azabatoza cyangwa se azabakina mu ikipe ya Gasogi United kugera rero kontara yiwe izabirangiye birumvikana azabageze mu myaka hafi isaga 40 aho rero agomba kuba yakerekeza mu bijyanye n'ubutoza cyangwa se azatangira gutoza ibyo byose rero ntandi wabisanguretse kuri Igo TV Show nako tuzakomeza kugurikirana ikijyanye n'amasezerano y'uyu musore ndetse n'ibikubiye mu masezerano gusa icyo rero nka Igo TV Show twamaze kumenya nuko uyu musore agomba gusinya imyaka itari munsi y'itatu ndetse agasinya ubufatanye busa naho ari ibintu bibiri biri kombine aho rero azajya akinira ikipe ya Gasogi United ndetse ku rundi ruhande akagaruka ari nk'umutoza aho rero azakomeza imirimo yo kwimenyereza ubutoza kugira ngo umwaka utatanga se mu myaka iri imbere azabe rero ari umutoza mwiza cyane ndetse umaze no kumenyera akazi. Reka rero nono dukubitire mu ikipe y'igihugu Amavubi mu bakinnyi bari munsi y'imyaka 23 aho rero abana bo bakomeje kwitegura neza cyangwa se imyitozo ikomeje kuba irimbanyije aho rero bakomeje gukora kuri stade Amahoro bakora igitondo n'ikigoroba bitegura imikino itandukanye bafite ya Sekafa Kagame Cup aho rero bazaba basohokeye igihugu kugira ngo bagende bitwara neza cyangwa se bakomeje guhesha isura nziza igihugu cy'u Rwanda abantu bashobora kumanika ibendera ryacu hano iwacu mu Rwanda ibyo byose rero tuzagenda tuhababera kugira ngo tugende tubagezeho byinshi bigiye bitandukanye dore ko habura ibyumweru bitarenze bibiri byonyine ubundi aba basore bakurira ruteme ikirere ubundi bakajya kwigaragaza aya mikino izabera. Reka rero dukubitire ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports. Ekipe ya Rayon Sports nyuma yuko ibuze umusore Hakizimana Muhajiri ubu noneho yafashe inzira ubwo agiye gutangira gushaka abakinnyi bagiye batandukanye hirya no hino ku isi by'umwihariko ku mugabane wacu wa Afurika aho rero bakubitiye mu gihugu cya Mali ndetse bakaba berekeje no muri RDC cyangwa se Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo aho nabo rero bashakayo umusore bitari byamara kumenyekana ko agomba guterekaho amasezerano ariko mu by'ukuri nakavuga ko mu bigwi byiwe cyangwa se muri kariyeri yiwe akaba ari umukinnyi mwiza cyane ndetse wagiye bigaragaza mu buryo bugiye butandukanye
Bora Rayon Sports ikaba ifite shuwa nyinshi ndetse iri kugenda ishakisha abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru ndetse bari determine by'umwihariko dore ko umwaka utaha bishoboka ko bashobora kuzemererwa gukinisha abanyamahanga batanu akaba ariyo mpamvu rero ikubitira ku isonga ndetse igenda ishaka bamwe mu bastari bagiye batandukanye by'umwihariko rero niyo mpamvu natwe tuhakobereye mu kiganiro Hot Sport Show tuzagenda tukukurikirana ndetse tukugeza amakuru menshi cyane agiye atandukanye by'umwihariko rero kuri izo ntwaro ziremereye Rayon Sports iri kugenda iganiriza ku buryo rero no mu gihe bazaba bamaze kuhashyika ibintu bizakomeje kubana uburyo abanyarwanda ndetse n'abafana ba Rayon Sports muri rusange. Reka rero turebere hamwe by'umwihariko transfer zamaze kuba official cyangwa se zamaze kwemezwa hano iwacu mu Rwanda by'umwihariko ku ikipe ya Police FC niyo yamaze gusinyisha umukinnyi Hakizimana Muhajiri mu buryo bweruye ndetse imuhereza rokritoma imwemerera n'umushahara utari munsi ya miliyoni n'ibihumbi 200. Umwanya wa kabiri ikipe ya Gasogi United yaho rero ikipe imaze gusinyisha umusore Christian uturuka muri Afurika y'Epfo aho rero ikomeje no gushaka abandi bakinnyi mwabyumvishe nka Aaron Niyonzima abose bakaba ari intwari ziremereye ikipe ya Gasogi United imaze kugenda yibikaho. Naho ku ruhande rw'ikipe ya PFC yagerageje gusinyisha abakinnyi bagera kuri babiri bose baturutse muri ikipe ya Rayon Sports ubwo turavuga Mujyanama tukavuga na Nishimwe Breze ariko bose nta n'umwe yari yabasha guterekeraho amasezerano. Ku bakunzi ba Rayon Sports cyangwa se ku ruhande rwa Rayon Sports rero icyo wamenya ni uko ikipe nta mukinnyi iraterekesha amasezerano cyangwa se urashyira umukono ku masezerano biri official uretse rero bamwe batandukanye agiye yasinyisha pre-contract barimo ba Rukundo Denis ndetse n'abandi ariko nkwibutsa ko rero yaba Bizimana Jihadi ndetse n'abandi ba Emery mvuye kure abo bose bakaba batari baterekaho umukono dore ko hari byinshi batari bahuza rero mu biganiro bagiye bagirana by'umwihariko rero kuri ruhande rwa Rayon Sports irifuza abakinnyi bagera muri 12 bose ariko kugeza izi saa cyangwa se kugeza uyu munsi nta mukinnyi n'umwe yari yaterekeshaho umukono ku masezerano mashya uretse rero abasanzwemo bagifitemo kontara y'imyaka igera kuri ibiri abo rero nta bandi niba abana barimo uwo Nishimwe Breze ndetse na mugenzi wiwe Crema abo rero akaba aribo bakomeje kubara abakinnyi ba Rayon Sports biro ufite ndetse bidasubirwaho badakeneye na kontara kuko iyo bagifitiye itari yarangira. Eka rero nkomeze mbifuriza kugira ibihe byiza no kunogerwa na serivisi za Igo TV Show by'umwihariko mu kiganiro Hot Sport Show aho tugenda tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye bivugwa muri iyi si ya sport. Eka rero nkomeze mbifuriza kugira weekend nziza no gukomeza kugira ibihe byiza tuzasubira mu kiganiro cyacu gitaha amahoro y'Imana akomeze abane namwe.